Oh yes, nanone tuguhe ikaze umukunzi wacu udahema kudukurikira umunsi ku munsi. Reka nkubwire ngo uri uw'agaciro cyane, niba uramaze gukora subscribe ngusaba, niba nawe utarayikora ndagira ngo ukore subscribe kano kanya, kugira ngo umunsi ku munsi tujye turusha kugenda tubona gatanu ku kandi mu makuru meza, ibiganiro tugenda tukugezaho umunsi ku munsi. Rero ni amakuru n'ubundi yihutirwa cyane akomeje kugenda, n'ubundi aravugwa hariya mu mujyi wa Goma. Navuga ko ni inkuru ibabaje ndetse ikomeje kugenda irateza agahinda mu gihugu cya Congo. Aho bigeze navuga ko abenshi bagiye gusara ndetse basazwa n'abayobozi babo. Leta ya Congo ikomeje kugenda irarangwa n'ubwicanyi bukomeye cyane, by'umwihariko n'abasirikare bari kurinda n'ubundi abaturage, akaba aribo n'ubundi bari kwangiza umutekano ara mu gihugu cya Congo. Hakomeje kugenda mwumva amarorerwa arana mu gihugu cya Congo, ubwo n'ubundi abasirikare bagenda bivugana abaturage bityo, cyangwa se umusirikare akaba yahabwa imbunda na leta nyamara nijoro akayikoresha mu bujura. Ibyo rero byaje kuba byamenyekana ubwo umusirikare yamaraga n'ubundi kuba yava mu kabari yitwaje intwaro, yamara kunywa amaze gusinda, ubwo byemejwe neza ko yari yanyweye urumogi ndetse atangira kurasa abaturage, bityo amasasu amushiranye n'abaturage bamwahutse batangira kumuniga, barakubita imwe baravunagura. Ubwo n'ubundi umusirikare uri kuvuga ko akaguru k'iburyo bashobora kuba n'ubundi bakagobetse, kubera ko n'ubundi yari amaze kurasa abaturage batanu n'ubundi, kuko n'ubundi yari yasinze, wenda twavuga ko nta gipimo yari afite kuko yaza kugira igipimo, kuko n'ubundi yari ari mu mugi rwagati abayisha abaturage benshi. Gusa n'ubundi yari amaze kurasa abaturage babiri bonyine, n'ubundi bo babi bamaze kuba n'undi babura ubuzima bwabo. Gusa n'ubundi nawe bamufashe baramukubita, kubw'amahirwe yaje kugobokwa n'igisirikare cya FARDC cyari hafi hafi y'ikibuga cy'indege, bahita bamutabara. Gusa byaje kwemezwa neza ko icyatumye umusirikare arasa ariko n'ubundi ngo yavuye mu kabari yari arimo asa nk'uwishyujwe amafaranga menshi ngo atanwereye, ngo bityo rero ngo agatangira kurasa, kuko yatangiye kurasa akiri aho ngaho ku kabari. Wenda ndaza kugerageza mbarangire, mwebwe n'ubundi muzi hariya mu mugi wa Goma neza, ndaza kubarangira mbarangire ndetse naho umusirikare yabashije kuba yagerageza kuba yarasa ndetse naho abo yarashe aho baba baherereye. Ndagira ngo rero kugira ngo twinjire muri za update n'izo ngusaba kano gatoya, ndagusaba gukora subscribe kuri channel naho ngakamenyetse ku mutwe iburyo bwawe ahanditse sub cyangwa se subscribe, n'ubundi nurangiza gukora subscribe ndagusaba n'ubundi kubatanga share kuri video, kuko n'ubundi namakuru akomeje kugenda aba ikimenya bose ku mbuga nkoranyambaga. Niba rwose n'ubundi amaze gukora subscribe, share, comment ndetse na like, tugaye ikaze ngo nawe uyumvire ibiri kuvugwa hano no ku mbuga nkoranyambaga, ndetse rwose nawe ube muri bamwe n'ubundi bamenya amakuru kandi yize we yakasa mutwe. Twagiye rero ubu tujye guhera n'ubundi ahangana, n'ubundi turebe aho uyu musirikare yabashije kurasira aba bantu. Mwese kubazi wenda mu mugi wa Goma muraza kuba n'ubundi mwahamenya, tujye kubarangira rero muraza kumva neza aho uyu musirikare yarasiye abo baturage babiri, ndetse bigeze ubwo n'ubundi nawe bamukubise paka ukuguru kw'iburyo kubashije kuba n'ubundi gusa ngo kwavunitse bikomeye cyane. Umusirikare rero hara n'ubundi aho bacuruza amatelefone aho bita kujuri, mwese murahazi wenda bagera muri Kongo muraza kudufasha muri comment ku Jori murahazi. Uzamutse gato aho bagurishiriza amatelefone hari akabari gahari gasa nkaho ari kumunyabungo, na akabari kumunyabungo bari abantu bavuga ururimi rujya gusa nk'ikinyarwanda ukuntu, hari ururimi bavuga rujya gusa nk'ikinyarwanda, wenda bira mwakuze mwumva ngo amapumbu bo wenda ni ibindi bintu, ariko ubwo tuzabisengura mu rundi rurimi ubwo mwabyumvisha, ariko ubwo namwe nago muri abana. Hari n'ubundi muri kara kabari kari hariya na kabari gashashe gasanga kari gafunguye vuba, niko uyu musirikare yanywereyemo afite n'intwaro, nyuma yuko n'ubundi amaze kunywa byavuzwe ko yango yaje kwishyuza amafaranga aruta ayo yanywereye. Bityo rero mu gusohoka mu kabari yitotomba, nabo baramubwira ati ntabwo usokanga utishyuye, bityo yarashe amasasa asa nk'ukanga abo ba nyiri kabari, birangira n'ubundi basanga bamwihore kuko bahungaga amasasu yaraswaga n'uyu musirikare. Yatangiye arasa hejuru arasa amasasu menshi kugira ngo atere ubwoba abamwitambika, ndetse bigeze nyuma yaho ngaho nibwo yatangiye kugenda arasa mu mpande. Gusa byavuzwe ko yari yanyweye urumogi, byo nta gushidikanya, bityo rero uyu musirikare amasasu akimara kumushiranya abo kimara n'ubundi kumushirana abaturage bamwa ndetse batangiye kumukubita bikomeye cyane, bigeze ubwo n'ubundi bamukomerekeje hafi no kumwica, kuko n'ubundi gisirikare cya FARDC kirari hafi n'ubundi kibuga cy'indege airport, n'ubundi kitaza kuhabera ku gihe, rwose aba yakomerekejwe bikomeye cyane, bigeze ubwo n'ubundi nawe aba yabuze ubuzima. Muri babiri yarashwe rero, barashwe rero harimo umuturage n'undi wari muratembeza icyo twakita energy, ndetse n'undi muturage wagurishaga icyo twakita amatelefone. Gusa bikaba byavuzwe ko we mu kuraswa kwe
byasabwe nkaho n'ubundi byasanye nkaho n'ubundi yasaga nk'ugiye kumwegera giye kumwaka intwaro bityo rero akaza kuraswa asa nk'umwegera kuko n'ubundi umusirikare nawe yasaga nkaho rwose afite ibibazo bikomeye cyane wagira ngo nabwo irariyo mpamvu yonyine yatumye arasa gusa niba koko yari yanyweye wenda kurumoga ibyo byashoboka ko yarasa gusa nawe wenda urabizi sinzi niba warasomyeho cyangwa se niba aranweyeho niba ari kubabyita akenshi nge numva umuntu anwe y'urumogi abafite wenda nk'imitekerereze itandukanye n'iyo ndi muntu cyangwa se umuntu wenda uza wenda supposa n'umuntu anwe inzoga ibitekerezo abafite bitandukanye n'ibyo umuntu utanwaye inzoga nano namwe bahurira kuko imico iranga umuntu anwe inzoga n'imico iranga umuntu utanwaye inzoga biba bitandukanye cyane nano namwe byahurira akenshi ro birikwemezwa ko uyu musirikare mugiye aba n'undi yanwe kurumogi iki nagitangaza cyabagihari akaba ari nacyo n'ubundi gituma leta ya Kongo isubira inyuma ku rwego rwo hejuru kubera ko n'ubundi kuba irangwa no kuba n'ubundi yakangiza abaturage babo cyangwa se kuba yakangiza ngiza igisirikare cyabo mu gushoramo ibiyobyabwenge nabyo ni bimwe mu bintu biteye ubwoba muri iki gihugu ndabibutsa ko leta ya Kongo ikoresheje ikirori nta kibazo kiba kirimo rwose kuba banywa urumogi mu gisirikare ukaba banywa inzoga ibyo rwose nta kibazo kiba kirimo kandi mu gihe igisirikare kigomba kurangwa na discipline cyangwa se nizo ntwaro wenda baba bajyana mu kabari bakagira igihe bagashyira itegeko ryo kutajyana intwaro mu kabari gusa bo babifata nk'umuco kandi umusirikare we yakinyabye akajya gufata akantu kuri boutique mu gihe mu Rwanda ibyo bintu ntahantu ushobora kubibona cyangwa se ngo ubone umusirikare byibuze nubwo yaba ari muri restaurant afite ikintu twakita nk'intwaro cyangwa se ubona ari guca ahantu yenyine ibyo ni ibintu bidashoboka afite intwaro ni ibintu bitabaho ni no mpamvu Flex Antoine Kisekedi agomba n'ubundi no kugira ngo agira ibyo ahindura muri kiriya gisirikare mu gisirikare cye kuko ubwicanyi buri gukomeza n'ubundi kugenda bukorerwa abaturage by'umwihariko wenda busi twavuga ngo n'abanyarwanda gusa burumva n'abakongomani bari kubigenderamo kuko mu barashwe bose by'umwihariko ku bwoko bw'abanyabungo n'abakongomani pire tu ntabwo ari abantu bari aho ngaho gucyo basanzwe nuwo ngo warashwe wacuruzaga amatelefone nawe ni umuturage w'igihugu cya Kongo birumvikana rero ubwicanyi bugukomeje kugenda buragwirara ku gihugu cya Kongo bityo rero hagomba kugira igikorwa ari nabyo n'ubundi bikomeza kugenda birababaza umutwa M23 usibye nibi si ubwa mbere Flex Antoine Kisekedi kuri imanda ye haranzwe ubwicanyi bw'abaturage n'ubundi bo barapfa kuko wenda ngiye maze kubibona ko babifata nkaho atari gitangaza ngo kufata itungo ryawe ukaricinja cyangwa se ukaritera icyuma nabo maze kubona ko ariko babifata wagira ngo wenda kiriya gihugu wenda bajya babaka wenda nk'ibitambo bagatamba abaturage ngiye niko namaze gufata iki gihugu cya Kongo ntabwo ari kugisebya ariko nabo ubwabo politike yabo ntabwo bayizi imagine wambuka mu mupaka wamara kwambuka mu mupaka bakanga kugusaba prime de séjour kiri mu Rwanda wamara kugera muri Congo bakakwaka prime de séjour kandi bikavugwa ko utemerewe kugera muri Congo nta prime de séjour none abagwaye uburenganzira mu mupaka baba bugwereye iki kandi n'undi babizi neza ko na byangombwa byujuje ubuziranenge ufite bikemezwa ko rero n'ubundi ruswa iribwa ku baturage cyangwa se ivanwa mu bantu binjiye muri ubwo buryo igabanwa mu bayobozi bakoma komenditse kabiri bo bagaba ayo mafaranga birumvikana rero ko n'ubundi kigihugu gifite politique iyo bowe nabi nta gushidikanya rero nta gubwicanye bwabura kuba kuri iki gihugu kuko n'ubundi ubwabo niwe umuntu ashobora kugukubita wenda tuvuge wenda miliyoni y'amanyarwanda wenda nayo ni menshi wenda ibihumbi ijana by'amanyarwanda ukaba warasa umuturage ku karubanda birumvikana aho ngaho na bumwe wabuhari ibihumbi ijana by'amanyarwanda ukaba warasa umuturage nibyo rero biri kwibera muri Kongo abenshi bari kuvuga ati iyi ni filime na nubwo bibaho bityo rero leta ya Kongo navuga ko yakomeje kugenda isa nk'isabwa kuba yagira ibyihindura muri politike ya bakareka gushora intambara ku gihugu cy'u Rwanda ibintu bidafite nicyo bizabamarira kuko n'ubundi bakomeje kugenda babirekana bo kuba barusha ndetse n'uyu mutwa M23 bivuga ko ari we uteza ikibazo muri Kongo ubwabo nibo biteza ikibazo kumutwa M23 tuvuga ko urwanirira abaturage mu Geflex Antoine Kisekedi avuga ko M23 ari abambuzi baje kunyaga iki gihugu cye amabuye y'agaciro bicyunga kerekezwa mu gihugu cy'u Rwanda ngakaba rero mpamva ashaka gushora intambara ku gihugu cy'u Rwanda kugira ngo yihorere ku basirikare be n'ubundi bakomeje kugenda baricwa n'ingabo za M23 kubera ko n'ubundi Flex Antoine Kisekedi akomeje n'ubundi kugenda yongera ingabo ku butaka bwa Kongo by'umwihariko mu mugi wa Goma ndetse afatanya nabo twakita
ibigarasha kuko ntabwo bumvikana n'igihugu cy'u Rwanda n'undi niba arabagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi 1994 aho twakita nabari aba bawazarendo abo ngabo nabona abapampe be kuko barakorana bya hafi nawe rwose yashaka kugira uwo yivugana yemwe nakukanya no kubagurira agafuka kakawunga ubundi ibindi bigata bijya mu buryo kuko nubwoko nyine bwibera mu mashyamba muribuka ko nubwo bagiye guhangana n'ingabo za M23 byari byavuzwe ko icyo bari buze kubafasha ngo ntabwo amasasu abitambika gusa bo wenda bakuyemo akabo karenga yakiri kare ubwo babarasagamo igisasu yemwe bakabunyamanyama ibyo kuvuga ngo ntabwo amasasu abafata baberetse ko n'icyuma isasu rigishanyura bityo rero bo bakuyemo akabo karenga sinzi wenda wowe kubyumva muri leta ya Kongo nuko politiki yabo iyobowe wenda ushobora no kutwunganira muri comment cyangwa se wenda nawe niba ari naho ngaho ibyo bintu byabereye ukatwunganira gusa icyo nakubwira cyo politiki ya Kongo nahano namwe rwose ihuriye n'uburyo iki gihugu kigomba kuyoborwa reka ngubwire ngo wakoze cyane kubona natwe ni byinshi tuvuze wenda urakira ibyo ukuramo kuko nyine aya namakuru n'ubundi abaje incamugongo ko nagari ibintu byiza ko wabona umusirikare aya kivugana abaturage bagera muri banga birumvikana iyo tangira arasa hasi cyane ko hari n'ubundi kujori n'ahantu harangwa n'abantu benshi kuko ni mu isoko ry'amatelefone sibyo ko wenda harimo inzira n'undi iyo nzira niyo yatangiye arasiramo n'ubundi igwa kuri ako kabari n'akabari gashyashya gasanga gafunguye vuba n'ubundi navuga ko uyu mugabo rwose ibintu ari gukora wapi kabisa na reba kandi kanahindura muri politike ye bitari ibyo ngibyo n'ubundi aba bana ngo ni M23 barakamufatana kandi nta kindi kintu azavuga azamukuraho byange bikundi subscribe, comment ndetse na share kuri video. Ciao ciao.